dufatanye twese dusenge. Twizerwe ibihe byose Mana yacu tuvuga turavuga imbaraga zawe no gukomera kwawe kwinshi turavuga kuko wizerwa turavuga kuko uri inkomoko y'ibyiza uri inkomoko y'amahoro. Haleluya turaguhamagaye mwami ihumure mu kuboko kwawe reka uhumurize imitima yose y'abafite agahinda kuri Uwiteka nyiringabo utanga ihumure ryose ku mitima y'abantu bawe Uwiteka Imana kandi ihumure kubera ko jambo ryawe tugira ngo nimuhumurize abantu banjye kandi mubahe turaguhamagaye ngo imbaraga zitanga ihumure rivuye kuri wowe ntungere ubuzima zishobora ku mitima none ukandakanda wowe mwana ujya ugenda ukagera mwami Mana yacu aho ubugingo bwishwe turasenze uhumurize imitima yacu uhumurize imitima mwana nitwikiriwe n'umwijima w'abara kugira ngo imbaraga zawe kandi imitima ibabaye niwo kuyishoboza kandi niwo kuyubaka kandi niwo kuyisanasana mu Uwiteka reka uhumurize imitima yacu dukeneye ihumure ku bantu bawe ku babyeyi ku bapapa ndetse n'urubyiruko utanga ihumure mu mpande zose imbaraga zawe reka ziganze hagati muri twebwe umwuka wera aganze kandi abane natwe muri byose gahunda zose ziyoborwe na mwuka wera ganza kandi utegeke byose bikubahe mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amba hafi ndetse buri munsi we kandanyere ubuntu ajya nikorera imitwaro niwe data kandi niwe mama amba hafi ndetse buri munsi kandanyere ubuntu ajya nikorera imitwaro niwe data kandi niwe mama umva uko nunga buri munsi ajya ndamira muri ibyo byose buri munsi ajya mpimbarawe ibyo ni isezerano ukuri buri munsi ajya mpimbarawe ibyo ni isezerano buri munsi ajya mpimbarawe ibyo ni isezerano y'amahe buri munsi ajya mpimbarawe ibyo ni isezerano y'amahe. Haleluya Imana yacu ejo nasomye umurongo umwe wo muri Zaburi niwo murongo uheka uravuga ngo kuko Uwiteka ari mwiza ngo imbabazi ze zihoraho iteka ryose umurava we uhoraho ibihe byose. Naratangaye usomye muri Bibiliya y'Igiswahili rino jambo umurava mu Kinyarwanda cyacu bisa nkaho ari Kinyarwanda kidose ariko usomye muri Bibiliya y'Igiswahili iravuga ngo yakomeje ngo kuba umwizerwa ngo mu bizazi n'ibizazi mu bantu mu bisekuru no mu bisekuru. Hari ibibazo bimwe twibaza batubwiye ko umuvandimwe yasize abana babiri batoya umuntu ukibaza ngo asaba abana bazagira gute oya Imana ni umwizerwa ngo ku bisekuru ngo ni mwiza imbabazi ze zihora iteka ryose kandi ngo azakomeza kuba umwizerwa ngo vizazi na vizazi. Amen. Nubwo dushobora gutekereza gutya tugatekereza tugarote ariko Uwiteka ni mwiza azakuza abantu bameze gutyo kuko mu masezerano yamwe harimo isezerano rivuga ngo niwe se w'imfuzi ngo kandi ngo akaba n'umugabo iryo ngiryo isi n'ijuru bishobora kuvaho ariko iryo ntirizavaho. Haleluya rero abantu duhumurike nubwo bigoye ariko duhumurike reka dusubiremo muri icyo gitero rimwe gusa tuvuga ngo amba hafi ndetse buri munsi
kandi agana ubuntu bukwiriye tumara tuze kumva ijambo ry'Imana n'umuvuga butumwa wacu ambafi ndetse buri munsi we kandi angenera ubuntu ajya nikorerera imitwaro niwe data kandi niwe mama umbuko ajya nunga buri munsi ajya namira muri ibyo byose buri munsi azajyamo imbaraga iryo ni isezerano y'amahoro